nk'igikoma gihita kiryohereza mu rura rurerure, bigenda bijyamo gahoro gahoro, ntabwo byiroha icyarimwe. Muri iyi nzira bigenda bishyirwamo undi musemburo uva mu rwagashya. Urura rurerure rugiye rufite utumeze nk'uduhiro cyangwa se udukubo twinshi cyane kandi duto cyane, bya biryo bigenda byinjiramo. Rurimo kandi udutsi twinshi cyane duhita dutangira kugenda dukurura intungamubiri ziri muri bya biryo zihita zinjira mu maraso. Nguko uko ibiryo bigera mu mubiri w'umuntu bikawukoramo impinduka zigaragara inyuma. Izi ntungamubiri zigena imikorere ya buri gice cy'umubiri kugera no ku bwonko. Ibi birumvikana ko intungamubiri ziri muri ibi biribwa arizo zigenga uko buri gice cy'umubiri gikura n'uko gikora. Iyi nzira intungamubiri zinyuramo inasobanura uburyo indwara zimwe zirimo izigogora zibuza intungamubiri kwinjira mu maraso y'umubiri, zigatuma umuntu agira ikibazo cy'imikurire akagwingira, atari uko atariye ibirimo intungamubiri, ahubwo kubera ko izo ntungamubiri zitinjiye mu mubiri. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima risobanura ko kugwingira ari imikurire itajyanye mu birebana n'igihagararo, mu buremere ndetse no mu bwenge. Hano umuntu amara imyaka myinshi ku isi ariko afite uburebure butajyanye n'imyaka afite. Ni ukuvuga uburebure bukaba ari buto ugeranije n'imyaka ye, ndetse akaba anafite ubwenge buri ku gipimo cyo hasi ugeranije n'imyaka amaze ku isi. Inshuro nyinshi ibingibi bitangira mu gihe cyo hagati y'uko umwana asamwe n'igihe agize imyaka 2 y'amavuko. Iki gihe kimara iminsi 1000. Iki gihe nibwo ibyo umubyeyi arya, imyitwarire ye ndetse n'ibyo agaburira umwana akimara kuvuka bigena imikurire y'uwo mwana, bikazanagena uko umubiri we uzitwara mu buzima bwe bwose busigaye. Igihagararo cy'umuntu mukuru gifatwa nk'igisanzwe iyo uwo muntu areshya na 95% by'abantu baba mu buzima bumwe nawe. Ku rwego mpuzamahanga habarwa santimetero 176 ku mugabo na santimetero 164 ku mugore. Uyu niwe muntu bafata nkaho yakuze bikwiye ataragwingiye. Uburyo umuntu aba yarakuze kugera ageze kuri iki gihagararo n'umuvuduko yakoresheje nibyo birebwa, hakamenyekana niba uwo muntu yarakuze bikwiye cyangwa se niba yaragwingiye. Mu gupima niba umuntu yaragwingiye kandi harebwa ibiro bye, hanarebwa umuzenguruko w'agahanga ke. Iyi niyo mpamvu ababyeyi basabwa gupima igihagararo n'uburemere bw'abana babo batarageza ku mwaka umwe nibura buri mezi 3 ngo barebe ko bakuru uko bikwiye. Ku bana barengeje umwaka umwe baba bakwiye gupimwa muri ubu buryo buri mezi 6 kugera bagize imyaka 4 y'amavuko. Hari abana benshi bagwingira bataravuka kubera ko ababyeyi babo batafashe indyo yuzuye bakibatwite. Iki kibazo kibasiye cyane ababyeyi n'abana bo mu bihugu byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Birashoboka ko umwana uvutse yaragwingiye yakwitabwaho mbere y'uko agira imyaka 2 y'amavuko, maze iki kibazo kigakemuka akazagira imyaka 2 yaramaze kugira imikurire nk'iy'abandi bana bo mu kigero cye. Abana bakimara kuvuka bakura vuba. Ava ku burebure bwa santimetero 50 akivuka akagira santimetero 75 yujuje umwaka umwe. Ku myaka 4 aba afite nibura metero 1. Gusa uko agenda agira ibiro byiyongera ahita atangira kugabanya umuvuduko wo gukura. Ahita atangira kugenda yongeraho santimetero ziri hagati y'5 n'6 buri mwaka kugera ageze mu bugimbi n'ubwangavu. Iki gihe umuhungu n'umukobwa baba bakura ku muvuduko umwe. Itandukaniro ritangira kuza nyuma. Ku bakobwa umuvuduko wo gukura utangira kuba munini bagitangira ubwangavu, ni hagati y'imyaka 10 na 11. Uyu muvuduko utangira kugabanuka hagati y'imyaka 14 na 16. Uburyo iyi mikurire y'igihagararo igendana n'imyaka ni nako imikurire mu bwenge nayo igendana n'imyaka. Hari ubumenyi abantu bakura mu byo biga, ariko hari n'ubumenyi rusange bagira bitewe n'imyaka bafite n'imikurire kamere y'ubwonko bwabo. Abantu bari mu kigero cy'imyaka runaka hari ibintu baba bagomba kumenya badakeneye kwiga mu ishuri. Bagomba kumenya kuvuga ururimi rwabo kandi neza, kumenya kwiyitaho n'ibindi. Kugwingira mu bwenge bivuze kutamenya ibi byose mu gihe abandi bo mu kigero cyawe babizi. Ubuzima bwo mu mutwe bwa buri wese nibwo bugira uruhare mu mitekerereze ye, mu marangamutima ye ndetse no mu myitwarire ye. Niba ibyo abantu barya bituma imibiri yabo ikura mu gihagararo, uko ni nako bigenzereza ubuzima bwabo bwo mu mutwe. Ibi bisobanuye ko gahunda mbonezamikurire zigamije guca igwingira ku mubiri, ariko cyane cyane zigamije guca igwingira mu bwenge.